Ndi Papa Sava. Uriya njyewe ubundi niko nabaye njyewe. Cyakora reka nkubwire, Papa Sava, ntabwo nzi ko isuganiro rigeze aha ngaha. Kuganira njyewe? Siko ugira umuntu mwiza. Oya, njye ubwiza bwanjye ntabwo nsobanukiwe, Papa Sava, ni kuriya njyemeza ubundi. Uzi buriya umuntu ufata umwanya we ngo arakwiga ntabwo areshya n'ubusa, ndakora. Wega kuri Papa Sava se? Oh. Ndeka nkubwire, ngiye Papa Sava, buriya ndavangavanze, ndi inzitane, urumva mbese ndi uruvangitiranye. Unyiga ngira ngo nsobanukirwe se? Ariko buriya ngewe uzi yuko ugiye kunyigaho wanyigaho abandi bakiga bakarangiza licence, bakarangiza masters, bagafata doctorat, wowe ukirimo gutoragura utubuye turi bugufashe kubara utubare tungize. Ngewe Papa Sava, ugiye kunyigaho watsindwa ruhenu bitakwemerera no gusibira. Ariko si njye njyenyine, burya umuntu wese ushaka kwiga ku muntu, umva abandi badefanda akiri mu dufilozofi twa findi findi, ngo aramusoba. Umuntu ni mugari. Ariko ubugari baba bavuga ntabwo ari uko kwaguka kwawe, baba bavuga ko ntabwo kwiga ku muntu ntabwo wamusobanukirwa. Uriya rero nanjye nikomeze rwose. Urumva nibyo mba nshaka kukubwira, nkavuga nti nuko bimeze mbese. Aha reka nitahire nkomeze inzira yanjye. Genda noneho, ubwo ngubwo tuzabibona pe. Yego. Tuzabivugana. Papa Sava. Ni iki se kandi? Ariko buriya wangenje ute, Papa Sava? Ugenza nese njye mfitanye ikibazo nawe? Njye mfitanye ikibazo nawe ra? Papa Sava, wijijisha, buriya ntabwo nkubonye. Umbona? Buriya sinkwiboneye n'amaso None se yanjye. umbonye ubu ngubu nimugoroba bwo ntabwo waraye umbonye? Ntiwari usanzwe umbona? Rega watakawe, urimo rero urirya urasezerana we. Rega washakaga no kumusoma. Kuri si ishyano ariko ubu. Papa Sava, ntabwo nakugura Ere, wowe ere, wa mugabo. ere, ere, Ariko ndimba nkubaza, Are ushaka we. urambonye, ubonye none? Are we. Ubonye nica, ubonye ngirane? Yewe. Ubonye niba se? Reka Iki se? Reka nze ngende mbibwire Mama Sava, noneho ndebe ko atagukuramo niyo kotsa. Ariko iri si Ewe ishyano. we. Ariko ubu Papa Sava, sinakugore wowe ujya kubibwira Mama Sava arankura niyo kotsa. Ere. Umva, reka nkubwire, fata ubwo butiku bwawe, fata ubwo bugambo bwawe, ubwo butiriganya, uwo mutogoto wawe. Umva, nasize Mama Sava arimo gutoranya ibishyimbo, ubu yabiteretse ku ziko birimo biratogota. Umva, twara ubwo bugambo bwawe, twara ayo matiku, twara ayo mateshwa, uwo mutogoto wawe nawo utwara, ugenda uwugereke ku mutogoto w'inkono, hanyuma ibyo bishyimbo bishye vuba. Wankuramo iyo kotsa. Nusanga se nawe nyifite, wenda hasigaye iyo guteka gusara. Ubwo iyo radiyo yawe Jajwa FM irabona ibyo ivuga.